nkwiyamye muri urugo niba nakubeshye ko ari umusore ntabwo ari umusore ese undi yabarigeza kujya ko afite umwana so bimarira iki cyo birangira nge nawe dufitanye umwana urumva neza ntabwo bindeba ntabwo najya kumwinjira mu buzima bwe ngo ndajya kumubaza amateshwa nkayo umva ye niba mufite none se kwisirima sirima nga mu rugo nushakije ubushake akumwe ndirimo mbona nawe kubona yuko yambwije ukuri yigize kumbwira yuko hari nubwo washakaga kwiba cyose ngo umutware akagufata ushaka kumutwara none utangiye gushaka izindi strategies ukoresha zo kugira ngo urebe yuko nakurekurira cyose nanse ngo he arukuntu yigiraga rero Florence nyine na uramunsi ngo he ashingira umushinga umutwe ngo se ngo geze hano gute ndi sese nibiki ngo ngo mabidu yazaniye nde munyazaniye dewo dewo muraziranye ngo dewo muraziranye ngo he ngo azabimbwi se kibi we ngo azabimbwi ajya mu birere urumva uretse gatoya Florence rero deba mu mama nigeze kuza tukamukwereka aje kukureba uramwibuka w'inzobe muremure ubu nguwo sinagobye ko ari umuturanyi bimukiye hano inyuma vuba uriya mumama urabizi ko hano nta robine ngira muhe injerekani nka mubye amazi naza muri ino minsi amazi iri kugenda umvomere amazi ndaza kuyafata cyangwa se ufite nk'akanya waza kubayazana nta kibazo uwo mumama Florence nanjye ubushize yadusanganye hano ku muryango Florence atangira kumubaza ngo ari kumbaza ngo uyu nindi ndamusobanurira Florence uku nahubuka abaravuze ngo utangiye ngo kujya mu bagore ngo umwana akiri mutoya ngo tewe ibyo nibikutangiye uwo mumama rero niwe nanone buriya wari ugarutse anzaniye injerekani niba nta mazi yari arimo wasanga amazi yari yabuze ahubwo ngewe mwana iki kibazo mfite Florence ari mu bikimana ubu se ko we abana na William nkera najya guteza urusaku reka njye ntabye nakwibashiriza wenda nashi washyizemo kutazasuka gusuka se umusatsi wabaye ibyivure hari igihe ntekereza gusuka najya aho nkavuga ntabwo ndiretse kuko umva mereze telefone yanjye hano kucaje mu cyumba nkwere kutumotere duhaje kutunatire rurebe yego Beti mbabarira pe kuba nkukubise ariko ibintu birarenze Beti. Beti uzi ko ugize akarara wigize muza Beti ibyo bintu n'ibintu Beti oya Beti niba rugo rwe ugezeho Beti ubushuti bwanjye nawe buhagarare pe. Beti naho ugeze kidasanzwe kibi cyangwa wabona nakoze ese niba ushaka kwigira indara no kwigira indaya nibyo mbona ugezeho wavuye kwa tanuka rikakurirwa umutesha umutwe cyangwa ejo nawe atazagukubita icupa cyangwa agakubita iki ukajya muri gato cyangwa ukajya ahandi hantu ukajya gukorera ibyo ukora kera ugiseka mukuru wawe Pamela none nsigaye mbona umurusha biti wafashwe n'ibiki Majona biriya nta rwango rurimo nta n'ikintu kibi nigeze nkora usibye ibyo uri kubona gutya ariko nta kibi nigeze ariko Beti wagiye ureka uyu muntu mwari kumwe ni musaza wawe cyangwa ni mwene nyoko ok ntacyo mfana nawe ariko ibi ngibi mbikora abikora kubera akazi
kubera kazi yego uri kwiyandarika gucya kubera kazi nta kwiyandarika kuri Mariko ase icyo wabanye nakoze kidasanzwe n'ikiye igisanzwe ahubwo muri biri muri telefone yawe n'ibiki Betty basi harahubonye ndyamanye nawe cyangwa harabonye nambaye ubusa usurambaye bwambira ngo urambaye Betty Yesu mana wantabaye kuko bituburambaye kandi nyamara Madonna sinzi impamvu bigira birebire sinzi impamvu isutekereza kure ubwo wowe sinzi sinzi impamvu itutekereza kure birenze Madonna n'ukuri kwimana nta kintu nigeze nkora ibyo ubonye gutya ni gutya byari bimeze ngiye nashatse gufata ifoto nta kindi wambaye umubiri no umuntu mwari kumwe yambaye reka nkubwire yambaye umuntu nanye ahantu mwari muri ntago mwari babiri Madonna usibye ko nakubwira ntunyumve ndakubwiza ukuri ni foto twashatse gufata yonyine ibi nabikoze mbizi sibyo nta nyuma y'ibindi budatakireze byinshi nta kigeze kiba ndemera nka ya mafoto umuntu basi yafata akakura muri telefone yawe nka bitasha nka tonasha gukoreye kibi akashira kuri social media ari amafoto ameze gutya Joana kose ubundi wowe fofo kingi rwose gusa urumva cyari kibazo uhamagara umuntu ibyo ni ibintu bisanzwe ukamubura ibyo ni ibintu bisanzwe yo ntago bisanzwe sibyo iki se nibwo bwa mbere nge nagwamaga telefone yawe nicemo inshuro eshatu ndio ntakabuza warukwe na umugore ngo wiki ntakabuza rukwe na umugore reka nkubaze kusha kugaragaza kuri kumvuhira eh wajure kuburya rya wowe ubu rero tuvuge kwa Florence ufite umugabo witwa William ari gufuhira dewe uramfuhira nkande wowe eh okay dewe kuba ndi ndavuga kuriya ntabwo ariko ndi kugufuhira wenda ngo wagire ikindi kintu sibyo ariko urimo kwirengagiza amasezerano nge nagiranye nawe urumva twasezeranye ko udakwiye kugira ibyujyamo n'abandi bantu haba abakobwa abagore umwana wacu ataruza byibuze imyaka irindwi none reba utangiye kujya mu bagore kano kanya urabona uriya mwana bizagenda gute akose fofo wambabariye koko wambabariye uya n'usumva ndafite rezo waho cyangwa wabyibagiwe umva nkubwiye n'usumva utangira kujya mu bagore akose reka nkubaze uriya mugore uramukora iki uriya no mugore turaturanye yimukiye hano vuba ibyo ni ibintu maze kugusobanura inshuro nyinshi nejo bundi nabikubwiye kuri telefone uriya yimukiye hano vuba urumva nta kintu kiri none kuva yimukiye aha ngani bwo telefone yawe itangiye kudacamo eke aho yimukiye aha ngo rewe wese utekereza ko ndi kumwe nawe none kuki telefone yawe itacimo wari uri hehe wari mu biki umva fofo nkubwiza ukuri ngiye bisezerano twagiranye yuko nzashaka umugore uramwa uyu mwana wacu afite imyaka irindwi ibyo sezerano ntabwo nzigera ndyica ahubwo uriya mugore n'inshuti bisanzwe pe n'inshuti bisanzwe nuko amfasha nanjye nkamufasha ni ibintu umuntu w'umuturanye murafashanya nta bintu birenze fufu witekereza ibyo bintu ariko de ntukafate nk'umwana ngira ngo wenda muri gutereta nabwo ni wenda uzamubwira izo gahunda zagutegereza iyo myaka irindwi ndamubanye sibyo none se kuki telefone yawe itari iriho kandi ikaba itangiye kudacamo araho nkuboneye n'uriya mugore kuki mbere hose nigeze nguhamagara ngo nimero yawe nice none muri make n'umuriro ntushobora gushyira muri telefone yanjye none se nyine wari warangaye uri kuganira n'uriya mugore niyo mpamvu wenda none ngahombya n'umuriro washizemo niki mbabarira rwose ntitupfubuse ndeho nanye ndupfubusa urumva ndupfubusa nje kureba ahubwo ngo ndebe ko muri ahubwo hari n'igikorwa uherutse gukora kirambabaza iki igihuza akaza anza n'injerekani ahangaha ugatangira ukamutuka uriya muma iwa ahana kodesha bagira amazi namuha injerekani nkamubye ati amazi naza umvome kuba rero yaranzana injerekani kubera ko amazi yari yabuze urangije ubigire uramutuka ibyo bintu utangiye ntagarika arimo nakwikurura hiki wowe kujya kwizanira injerekani byari bikunariye ku buryo ari bufatiza uzi kuzizana ni ikibazo ubwo niwe ufite umwanya cyane uhora umusore uzi ubundi urampfuyira nkande ufite umwana w'uruhinja se ufite iki kubyo kuzana injerekani kuko reka nkubwize ukuri waransize ujya gushaka William siko bimeze ntabwo wansize ukajya gushaka William nusikuje kutushaka kugaragaza ko ukuhira umwunda kuki ushaka kugaragaza ko William uyobewe situation wari urimo uyobukuri ibintu byari bimeze kuki ushaka kwitiranya ibintu cyangwa bivanye umva
mbabarira wimbabarira wimbabaza wimbabaza situasi nari ndimo yose ntago ari kujya kunanga ukigushaka narashatse wiriya nari nkagufata akwaritse usikubagirwa vuba mbabarira mbabarira nago nashatse wiriya muragufasha mu rugo gakira wari gukora uko ushowe kose nese cyo nakoze niki naramushatse turakuvuzura kire wowe nande wowe nande jina wiriyamu ha umugabo wawe umugabo wawe nese nuso wajya mbayuko maze gukirangira rugo nabigize intambara mbabarira ahubwo umva soko genda ngiye kamubyiza ko watsora wagira ute ngiye gakunguka runa mugore singashaka ano kwa kindi uragira ngo uzika je wa itunyarukiramo akubonye nagukuriye yata ma ari mafu wa none oya ntabwo ari humura nta warufite ni inyota chakira gikise kandi kambwira vaba mwa mujya nyine nyine paste iki na bizi senye bya paste za gahunda zi ko ushaka kugutwara se aracyabikomeje se yego gitondo tugenda have reka nkubwire rero cyose sibyo witonde pasteri ihangane uburaha ubayeho nabo ubayeho ubabaye uba inzarira kwica ariko nange ngerageza byibuza kunyuzamo nkaza nkashaka ko nakugaburira ihangane pe ndabizi nubundi minsi ugiye kumara cyangwa se uko ngiye ndimo ndabipanga ntabwo bizarambirana ihangane sibyo sondo uwe gomba numva ngo ugiye kujya muri geto kwagize vuba aya ntabwo ari narengize ngo ntumbe yari kwita twica burundu nanjye akwita iyi banza nanjye akwita nyingira rero reka nkubwire kibazo we yihangane sibyo njewe ndimo ndabipanga kandi nakubwiye ko nanjye nshaka kujya mu nzu yanjye nyine nda biramutse bikunze nana twari imyenda yanjye imbere kanagenda nkana parkingi yawe narangiza aho nkagutwara mu cyayi nge nta muntu wamenye igihe nagutwariye uri kubyumva Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime nshyashya isohotse akakanya iyo menya series Anita fashe umwanzuro wo kujugunya umwana we ese niye mpamva mujugunye mwana wanjye wihangane umugabo wanjye agiye kuza kandi ntago yagusanga mu rugo yatwica na twembi wihangane mwana wanjye nakundi byagenda Anita akomeje gushinjwa n'umugabo w'umusirikare ko ari gutabyara ko ari we ngumba akusondereka mu masiko turajya kwa muganga ubwirwa n'iki niba ari ngiye cyane bari ufite ikibazo Anita mu muryango wacu wose ngiye rumba turabije nta muntu utabyara muryango wacu twese turi bazima turabyara ikibazo birumvikana ni wowe ugifite eh yiruba tindi muzima nubwo yenda narabona umwanya w'ugumera kuryo ariko icyo nkora cya mbere nuko iseza dufitanye ndirinda ariko none nagiye ngo tuvugane turebe icyo gukora eh Tracy na Arno ubukwe bwa rugiye kuba none umwana abyivanzemo reka kunyina ifariko nta n'ukwezi gushize tuvuye mu murenge turi gupanga ubukwe bw'uzu nibi gutangiye kunyereka Tracy na turakuye umwana reka izo komedi zawe Naguanyisera Niba usubwenge tangira uvugishukuri. Vugishukuri cyo cyane. Kuko nimara kuzana umujinya nta kintu ubusobanura. Ese urashaka kumenya amaherezo y'ibi bintu? Uyu mwana biraza kugenda gute?
ese koroba atashaka umwana byo biragenda bite Tracy na Arnaud ese ukwe burakorwa byo nabyo se biragenda gute kuri channel filme iri guca kuri YouTube channel yitwa The Same Blood TV ndakubwira yuko ari iyi channel iyi ngiyi yawe manuka gato urayitu yibona ubu wa mbere muko yireba binyawiki sikumbona ukwambika umwana pampu yikufuritse noneho se iyo byara witeguye iyo menya series